Okay, turabasuhuje ku bantu badukurikira hano kuri channel yitwa Prince GPP TV. Sasa twazanye wa muntu wanyu mukunda cyane, bamwita Jean Flex. Okay, wenda njye kubivuga mushobora kumva bitaryoshye, ariko nka nyirabyo reka we abibibwirire kugira mwumve n'ijwi abivuzemo nk'umuntu nyine nyirizina. Okay, nababwire, watubwira? Ya, murakoze cyane. Ko bivuze ni Jaflex, nta kibazo rwose, nk'umuntu muzi nyine w'umukomediye. Apana, njyewe wise umvugira n'ibintu ahubwo. Sasa ubwo ibintu by'ubukomediye bituma noneho nibuka neza ubushize mperuka utarajya mu bintu bya gospel, mperuka kukubona uri gukina ibintu bya uri kwactinga nk'abakomediye. Waje kubivamo ute ujya mu bintu by'Imana, eh? Mbwiza ukuri, uve muzi n'imuzingo, niko bavuga mu Kinyarwanda. Umbwire ikintu wabivugaho, mbwira. Nari umukomediya kandi nkora utuntu dusekeje cyane. Ni ukuvuga ngo nakoranaga n'umuntu witwa Kapuveri. Kapuveri, ugiye kuri YouTube ukandikamo Kapuveri uhita ubona ko uwo muntu ni umusore rwose n'umwana Okay, aho hantu umuntu agiye akagushaka wahita akubona cyangwa ni bya bindi? Ugiye kuri YouTube Sinzi. ukandikaho Kapuveri uhita ubona uwo muntu, uwo muhungu ni umwana ukiri mutoya cyane. Ubwo nyine Hariho uramutwikiye. byinshi, ariko nanjye wambona, ariko naje kugeraho mbona ko atari ngombwa cyane, asigaye nigira mu bintu by'Imana, nkanda umuririmbyi mvuga indirimbo zihimbaza Imana. Okay, none se bitakugoye, reka nkugore n'ubundi si igihe wagize ngo ubivugeho. Ushobora kutubwira akantu kamwe wigeze ukora ukumva karagushimishije mu bukomedi, cyangwa bivuyemo burundu wikomereza urugendo rwo kujya guhimbaza Imana? Wagira ikintu ubivugaho? Ni uko igihe nari napanze cyo kujya muri komedi ubwanjye nawe kigize, kandi ugasanga urore ndi gukina ntabwo nyine isekeje, irasekeje akaba ari na nziza, ariko nza kwitekerezaho nsanga nkoze indirimbo zihimbaza Imana nibyo bintu byampa amahoro kurusha izo komedi. Okay, bivuze ngo ntago wadutamo. Izi mvugo zacu ntabwo wigeze uzimenyera, ariko uko bigenda kose uba wabashije kumva icyo tuba twabashije kuvuga. Okay, sasa reka nkubaze ikindi kintu kimwe. Bivuze ngo kuba uri umukomedi wabivuyemo, wahise wikomereza umurimo w'Imana nyine, ubu ngubu urakomeje. Ntabwo bivuze ko nabivuyemo burundu, ko n'ejo nasubirayo, ariko nabaye mbyihuzaho gatoya, ahubwo ndi guha umwanya munini kuririmba indirimbo zihimbaza Imana. Okay, turabashimiye rero ku kiganiro twakoranye namwe Jean Flex, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha, kandi n'ubutaha abafana bacu n'abantu badukurikira nibongera kudusaba tuzajya tubagezaho amakuru yawe umunsi ku munsi. Urakoze cyane. Murakoze. Okay, mwanyarukira hahandi twababwiye, ni kuri Prince GPP TV. Ciao.